Education updates on Afrodaxin. Mado Karame uriya mubyeyi Foromina ari muse uwa mugenera Imana ifatika mu bukwe bwacu nibyo akwiye gushimirwa pe kuko ubumenyi tumukesha nibwo musingi w'icyerekezo cy'iterambere ryacu mwari mushishikazwa no gutanga uburezi bufite ireme burya nawe abagomba kubishimirwa agahabwa agaciro n'ubushobozi kugira ngo uruhare rwe ruhore kwisonga mu kuzamura imibereho myiza y'abatuye isi nguko uko tariki 5 kwakira buri mwaka u Rwanda rwifatanya n'isi yose mu kwizihiza umunsi mpuzamahanga mahanga wa mwarimu ariko mu Rwanda tukazawiziza ku ya 14 kuboza uyu mwaka w'2023 insanganyamatsiko iragira iti abarimu dukeneye mu burezi twifuza kuri inshuro ya 2022 mu Rwanda twizihiza uyu munsi ibirori ku rwego rw'igihugu bizabera mu karere ka Gasabo ku Ntare Arena ku rwego rw'uturere bibere muri buri murenge mu bikorwa bizaranga uyu munsi harimo guhemba abarimu baturuka mu bigo by'abayindashyikirwa mu gutsindisha neza mu bizamini bya leta umunsi mukuru mwiza wa mwarimu kuri twese ubu butumwa n'ubwa ministeri y'uburezi